Muraho neza, nizere ko umeze neza nanjye meze neza. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo duteguramo tofu. Turaza gukoresha igikombe kimwe cya soya, soya yumye. Hanyuma twongeremo ibikombe bibiri by'amazi. Ubundi tuzinike mu gihe kingana n'amasaha 8. Shobora no kuzinika ijoro ryose. Hanyuma rero amasaha 8 amaze gushira tugiye kuzironga ushobora gukuraho tuno dushishwa tw'inyuma ariko si ngombwa cyangwa se ushobora no kugabanyaho duke hanyuma rero turazironga nibuze inshuro ebyiri kugira ngo dukuremo imyanda ibirimo nitumara kuzironga rero turazishyira muri blender hanyuma tuzisye ngewe ndazisya inshuro ebyiri kubera ko agakombe kamwe kaba kabyimbye kakabamo ibikombe bibiri urumva ziba zabaye nyinshi rero ndashyira muri blender inshuro ebyiri dongeramo amazi ntago ndi buyuzuze cyane kugira ngo bitaza kumeneka hanyuma turabisya kugeza igihe biri buze kuba bisa n'ibisimuthi turabisya mu gihe kingana n'iminota ibiri cyangwa se umunota umwe n'igice nyuma rero tugiye kuyungurura ahangaha kuyungurura ano mata ya soya reka ngeta mata ya soya kuko kugira ngo ukore tofi uba wabanje gukora uba wabanje kuvanamo amata ni byiza gukoresha akayunguruzo k'imyenge mitoya cyane kugira ngo hataza kugira utuntu tw'uduheri na tumwe tujyamo hanyuma rero iyo umaze kubikamura ibitepfu cyangwa se bino bikatsi uba umaze gukura muri ano mata ya soya ntago ari ngombwa kubita kuko nabyo birakoreshwa bishobora kwifashishwa mu gukora andi maresipi atandukanye ushobora gukoramo brete za soya ushobora gukoramo vegani ushobora no kuyikoresha wenda ukayifumbiza ya ni ifumbire nziza ariko ayi prefer ko njyewe nayikoramo brete za soya kuko ziba ziryoshye cyane hanyuma rero ikintu tugiye gukurikiza urafata isafuriya nini usukemo ya mata hanyuma ya mata uratangira uyacanire ku muriro mwinshi ariko noneho kuyacanira ntabwo uyareka gusa ahubwo tutangira ukavanga kuko iyo yaretse utavanze hasi birafata bikanashirira rero tutangira ukavanga ukaguma ukavanga washaka ugakuraho runo rufuro ruba rwagiyeho hejuru ushobora no kutarukuraho ni biterwa n'uko wabihisemo noneho iyo amata atangiye kubira ugabanya umuriro ugashyira mu muriro uringaniye warangiza n'ubundi ukaguma ukagaragura ukaguma ukavanga kugira ngo hasi bitaza gufata rero iyo ushaka gukora amata ufata ino safuriya ukayihindura ugasuka mu yindi safuriya warangiza ukabicanira kugeza igihe uri bwumve nta muhumuro wa soya urimo hanyuma twebwe rero tugiye gukora tofu turafata indimu eshatu tuzikamure dukuremo umutobe wazo tuba ari wo turi buze gukoresha ubaye udafite indimu cyangwa se udashaka gukoresha indimu ushobora gukoresha vinegre nayo nta kibazo hanyuma rero nitumara kuzikamura tumaze no kuziyungurura ikigiye gukurikiraho tugiye kujya kongeramo wa mutobe tuwongere muri ya mata ya soya wa mutobe w'indimu tugende tuvanga kugeza igihe biri buze gusa n'ibicitse bibaye kuwagire hanyuma nibimara kuba kuwagire nibimara gucikagurika turabitereka ahantu nk'iminota nk'itanu hanyuma dutangire dukuremo za tofu zacu uko bitangiye kugenda bicikagurika hariya rero niho hari buvemo tofu mu gukuramo tofu zacu turafata akantu k'agatambaro cyangwa se ushobora gukoresha akandi kantu ufite ushyire muri mu kantu k'agaforume wateguye hanyuma ukoresha akayunguruzo ugenda ukuramo bya bikatsi cyangwa se bya bitepfu byiretse byabaye kuwagire nurangiza ubizingire mu
kakantu wateguye kugira ngo bize gufata forme ubundi yamazi ari bugende yerekamo uraza kuyaminina hanyuma rero ngiye kuko nakoze tofu ntoya nago nziko ndi bubone shape nziza nk'iyo nchaka kwa ko nakoze agatofu gato cyane ariko nta kibazo hanyuma hejuru rero wongeraho ibintu bisa n'ibiremereye kandi birimo amazi akonje kugira ngo bize kubifasha guhora nyuma y'iminota 30 rero turarebe ko ya tofu yacu yabaye turebe niba yakomeye murabona ko imeze neza irakomeye ariko ntago ikomeye cyane kubera ko nakoze agatofu gato kandi nkagashyira muri forme nini ariko rero nta kibazo